Ikaze kuri Rubavu Buy and Sell. Mukomere kandi mukomeze kugubwa neza aho muherereye hose. Uyu munsi rero twatembereye muri santere ya Kanembwe. Nk'uko mubibona ku mashusho, ni ahantu heza cyane hatuwe neza, umudugudu mwiza cyane. Kanembwe ni hafi y'amashuri. Iki kibanza tugiye kubereka kiri hafi y'amashuri ya Kanembwe ya kabiri, ni mu murenge wa Rubavu, mu kagari ka Gikombe, muri santere ya Kanembwe, niryo zina rizwi cyane. Ni ahantu heza rero. Tugiye kubereka ikibanza gifite metero kare 320. Ni ikibanza kinini cyiza kiri mu miturire, kirimo n'amabuye menshi cyane, gihinzemo ibishyimbo. Iki kibanza rero ntikigucike kuko ni cyiza cyane. Gikora ku mihanda ibiri, gikora ku muhanda w'imbere n'inyuma, ku buryo ushaka kubaka ushobora gushyiramo inzu ebyiri, imwe ikagera aho winjirira n'indi ikagera aho winjirira bidahuye. Urumva ko ari avantage nziza cyane kuri iki kibanza, kirimo n'amabuye menshi cyane y'amakoro, kandi niyo twubakisha inaha ni amabuye akomera cyane, ku buryo ushaka kubaka kugura amabuye wagura make cyane. Iki kibanza rero turakigurisha make cyane, amafaranga make ugereranije n'ubwiza bwacyo n'aho ibiciro bigeze inaha. Kuri miliyoni 6.5 z'amanyarwanda, miliyoni 6.5, iki kibanza cyaba icyawe. Ni ikibanza cyiza rero, metero kare 320, urumva ko ari ahantu hanini. Kanembwe, hafi y'amashuri neza, si kure y'umuhanda munini, ni ahantu heza hari ibikorwa remezo byose, imihanda, amashanyarazi, amazi, umuriro, byose, kandi hatuwe. Bari no kubaka cyane. Ni ahantu heza rero. Ku batahazi neza, uri kuzamuka uva mu Byahi, ugera ku muhanda ujya ku murenge wa Rubavu, ukawureka ugahita winjira mu wundi muhanda w'igitaka. Aho ngaho rwose iyo ugeze muri iyo santere imbere gato niho bita i Kanembwe, cyangwa se uvuye mu Rugerero ukanyura ku murenge wa Rugerero ugana ku murenge wa Rubavu ku biro, umuhanda mushyashya bakoze uhinguka mu Byahi. Mbere y'uko ugera mu Byahi, urenze umurenge wa Rubavu, winjira muri uwo muhanda w'igitaka n'ubundi ukaba ugeze aho ngaho kuri icyo kibanza. Icyo kibanza rero ni cyiza, metero kare 320 kuri miliyoni 6.5, mu miturire, ahantu heza cyane. Iki kibanza ntikigucike, ni cyiza cyane. Muduhamagare, mutwandikire ubundi, cyangwa ushaka kugisura udusange i Rubavu, ubundi tukikujyaneho kuko ni cyiza. Urahita ukishyura rwose niba ufite ayo mafaranga, ubundi wigurire ugire ikibanza i Rubavu, ugire UPI ikwanditseho hano mu karere ka Rubavu, umurenge wa Rubavu, ahantu heza cyane. Wowe udusuye bwa mbere rero, ukore subscribe, ukore na share, kugira ngo video dushyiraho z'ibibanza n'amazu hano i Rubavu ujye uzibonera ku gihe. Mukomere rero, nimero zacu ni izo, ziba ziri no kuri WhatsApp, turi kumwe cyane, mukomeze mugubwe neza.